Isundi nkubaze. Eh. Tuvuge wenda tuvuge ko bikunze. Mhm. Sibyo? Mhm. Wewe kurabubonye icyo ushaka ngenda ndungushyira he? Sei nawe urambwira nyine. Wowe se urambwira. Wowe se urumva tutari ube duhanye ibyishimo nyine. Tubihanye. Ehubwo tubihanye ze gute? Nene turaba duhanye ibyishimo. Turaba tubihanye. Nese ndaza kuba ndimo kubifilinga utabifilinga. Ariko nge nago nagushatse niwe nshatse. Eh niyo mpamvu nanjye ndi kwa project nyine mu bitwa. Yewe rero namafaranga. Eh? Namafaranga. Ko ayishu shaka namafaranga. Yeah. Oh. Anga. $50,000 Amasaha atatu. The Choice Live. All right, guys. Reka nongere mbasuse kandi mba ikaze mwahisemo kubana natwe kuri The Choice Live. Kabiri and of course, njye wa muhungu wa JJ mubera umuhungu cyane nabasezeranyije iki se. Nababwiye ko bazaya bakubitira convention natwe tumanuka mu kabuga ka Musha kuri prank nyinshi cyane naje nabazi. Eh? Muri kubona ibintu ndimo ndagenda bahereza muri iminsi ariko. Gaki. Eh, ngira ngo ibintu nabibonye ko mwatangiye kubikunda cyane. Iyi gahunda n'ubundi ni gahunda nari narabashyiriyeho. Nari narabicishije irungu. Ubu noneho ndimo ndabaha ibintu umunsi ku munsi. Uyu munsi rero tugiye gukora iki? Tugiye kureba ukuntu umuntu ashobora kujya guterita umukobwa bahuye bwa mbere bakaza basa nkaho ukanamugura ku buryo mugera ku ngingo yo kuza gukora akantu gushyiraho akantu nyine abahungu baba bari kubyumva cyane abajene banjye baba babyumvishe ariko bigenda gute bica muzihe nzira bigenda gute turaza gukoresha umuntu wari wese tubonye ariko mbanze ni excuse iyi video tugiye gukora ntago ari video yo gutesha agaciro igitsina gore ni entertainment ntago ari video yo gutesha agaciro igitsina gore ibintu turi buze gukora ni ibintu bibaho ariko ntago tugira ngo duteshe agaciro igitsina gore ahubwo no kujya tugaragaza ibintu bibaho turebe n'uburyo kibigenda niyo mpamvu tutari buze kugaragaza umuntu turi buze gukoresha amangaha tutari buze kumugaragaza mu maso kugira ngo bitamwangiriza reputation ntago ari cyo tugamije muze kutubabarira mwinjiro yinge rero video stay in touch mugumane natwe The Choice Live. Oh no. Hello. Sister Vitis. And so. Meze neza. Meze bon. Kuhagaze kuzuba. Nari ngiye ndindiriye moto. Utuye muri izi kwalitsiye. Hano. Yego. Eh, kumuka ugiyemo mutinze. Oya ni ibindi ntabwo ari akazi bwa kera. Uza umuntu unaniwe ariko byatari. Naniwe kandi ibyutse ubonye nk'ubu ntabwo naniwe. Okay. Ay, hari igikari se bayita gute? Gikondo nyine to. Gikondo. Shange ndi mushya hano muri karitsiye rero ni ngo nari ndimo mpatembera gutya. Ndakubona rero ndavuga nse. Kamuvugisha ho gato turebe ibyari byo. Mugiye hese. Hari ibintu ngiyemo. Niba atari ibanga nyine mu gihe ni umushuti ngiye kureba mu busanzwe mukora iki koko mbega kuri kubaza ibibazo byinshi waya turimo turaganira niba bitakubangamiye ariko akazungira kuvuga se ni gute waba uba muri umujyi wa Kigali n'izi fresheri zose nta kazi ugira ubwo bihuza gutera ni ya gahunda ngo amafaranga yarabuze aya hari ubu ni akazi ufite kandi ukabaho tu ndetse ni ababyeyi bufite ko numva uri kubitekerezaho cyane zo nkatwe tuba tugeze mu gihe tuba tutakidependinga ku babyeyi nyine tuba dutekereza ko abantu bose babayeho nkatwe wapi abantu babaye butandukanye yego
Wait, nagira ngo rero ndase ku ntego nyine n'ubundi gahunda yarimo ingenza. Ubundi dukwiye kunyereza. Nari ndimo ndakubonye nyine ndavuga uyu mukobwa ndabona ameze neza ukuntu twagira agahookup niba numva noneho nta ndwara akazi wari ugiyemo. Twapanga tukareba ko twakorana agahookup. Niba ntacyo bigutwaye ariko. Uba muri izi karitsiye se? Oya, ntabwo ntuye muri izi karitsiye nyine, nkubwiye ko ari bwo mukageze gutya. Ariko mba muri Kigali ntabwo ndabizi. Ubutumwa nuko mbwira bitekerejeho? Ya, nabitekerejeho kuko rega mpurutse hariya mureba uhagaze hano wari utegereje. Uravuga uti reka ngende uriya mukobwa mubwire ibi. Oh, ni ukuganira, niyo mpamvu tubanje kuganira nyine kuko nanjye ntabwo mfashe ku ngufu nyine nkubwiye icyifuzo cyanjye. Nkubwiye icyifuzo cyanjye. Mbese ni ubwa mbere ubonye umuhungu ashobora kwifuza umukobwa? Yewe, si ubwa mbere ariko ni ubwa mbere numvise umuhungu azavuga ibintu ku muntu atanazi. Ni ibintu bisanzwe, ntago wenda mu buzima busanzwe ntago biriya kubaho guhura n'umuntu ukamugira crush nyine ukumva uramwifuje. Ntabwo biriya kubaho. Ubu kuva wabaho mu buzima bwawe ntabwo uragira kurasha. Ntibiramba, umwe nawe mu muhanda ubu? Oya, ushobora kudahurira mu muhanda ariko mushobora guhurira ahantu wenda mwasohotse, mushobora guhurira ku rusengero. Nkabona ko ari mwiza ariko ibirenze ibyo no. Urumva rero abakobwa n'abahungu tuba dutandukanye. Cyane. Mwaba mutandukanye. Tuba dutandukanye, niyo mpamvu nyine twebwe abahungu duhita turasa ku ntego. Tuvuga icyifuzo cyawe nyine wavuga kuko ntago nazankubwire ngo urumva ngo urabona ngo ndashaka ko dukundana kandi tutaziranye right? Ariko kubera ko mba nkubonye nyine nkahita nkugirira amarangamutima mpita ndasa ku ntego nyine y'ikintu nkeneye. Nshaka nyine njye ntabwo byakunda. Ngonda mfite iyi. Ntabwo byakunda. Ese undi nkubaza? Wenda tuvuge ko bikunze. Sibyo? Wowe ko urabonye icyo ushaka ngenda ndungushyira he? Nawe urambwira nyine. Wowe se urambwira. Ese urumva tutari bube duhanye ibyishimo nyine? Tubihanye. Ahubwo tubihanye se gute? Nyine turaba duhanye ibyishimo. Turaba tubihanye. Mbese ndaza kuba ndimo kubifilinga utabifilinga. Ariko njye ntabwo nagushatse niba nshatse. Niyo mpamvu nanjye ninjye wakwaproshize nyine muri iki kibazo. Iyo rero ni amafaranga. Ni amafaranga. Ko wayishyura ushaka ni amafaranga? Ya. Angahe? $50,000. Ntabwo namuzana pe. Kubera iki? Ntisumva umwana namuzana. Nyine kugira ngo tumarane the whole night. Ijoro ntabwo byakunda. Wabitekereza ariko ukabigira. Ukazana umwana nyine kugira ngo uze kuba uri safe. Utekanye, umwana nawe turi kumwe. Abana bakunda ibintu by'amayogati bari muri iyo myaka biba bafite ukuntu bikundira n'utuntu tuyogati udushokora utubombo utuntu nk'utwo
akaba yinjoye mutagusize wenyine. Ntabwo byakunda. Ntabwo ijoro ryose ntabwo byakunda. Ntabwo usaba akantu se? Nta kibazo. Mbere ikiganza cyawe gato. Ikiganza cyanjye? Yeah, ikiganza cyawe nta rubi. Mbere ushyira gato turi. Ntabwo ushobora kuba uri umwana mwiza mu busanzwe. Gute. Nimwe hari ukuntu umuntu akikwapurocinga ibintu bo babikomeje ariko ibintu byose ni bya bindi bavuga ngo kuri gushirira mu biganiro. Ese gake ugenda uba umwana mwiza. Urumva umuntu ntaziranye ntabwo yaza ngo itumwe. Hari ukuntu nyine. Ugomba kwibanza ukamihishamo. None ukamenya nyine niba ari na seriye. Niba ari seriye ukabimenya nyine nabyo. Hari maze ntabwo ndi kugutinza ntabwo biriho neza ubona n'ubona ntabwo biri kwihutirwa twavugana nase gahunda kubera iki nyine urumva ndetse tukagira the whole night cyane uko ijoro nakubwiye ntabwo byakunda byakunda nyine kubera iyo mpamvu nakubwiye ushobora kumpa amasanga masaha byaterwa wowe n'igihe ugiriye tu ukuntu nyine wowe ushoboye nibyo byaduha amasaha rero umukozi wa mbese reba ndetse umukozi we ubona umuntu ahagaze genda umukozi nyine ku muzigo ushobora kuba hari umuzigo ariko bitagize reba ndakora abaturanyi bagahurura byaterwa rero n'umwe ahubwo wambwira amasaha angahe nyine ngiye ndakora abaturanyi bagahurura muzigo ntabwo bawubonye bahurura kuko ushoboye akazize cyangwa akakunaniye oya abaturanyi se bahurura agiye ushobora kukananirwa bakagukubita abaturanyi bagahurura oya umuzigo banzumve nta mihago no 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 umuzigo urimo kumva sinzi umuntu wari umpamagaye ariko ntabwo ari ngombwa umuzi bawumvishije ntawumvishe hatari nyine no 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 umuntu uri kumpamagariramo ariko ndaza kumuhamagara ntacyo kandi gahunda nyinshi mama ufite uyu munsi nari naruhutse nyine ni nayo mpamvu numvaga nshaka umuntu twishimana nyine ubona nyine hari wabahaye abarinyi abantu benshi aya aba nabahaye abarinyi abantu benshi se hanyuma nkaza kukubwira ngo tugende tunanire muri byose n'abahungu ntabazi sha aya ntabwo ari gahunda z'abantu no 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 ntabwo aba ari gahunda z'abantu benshi ahubwo agasa guhamagarwa ndumva wagira ngo sinze nk'amasaha atatu amasaha atatu ubu ari make na none ari make cyane ni make gute amasaha atatu ni make cyane ubwo njyewe deja amasaha atatu si amasaha atatu bajya uri kwiyambura saa ese uri iki uri k'agasimba k'agasimba kare ni agasimba ngo mba numva ngo kabigira nyine bikagera ni agahe kitwa gutya niba ari akabenzi niba ari akabenzi niko gakora umwanya munini byahatari wari wabona akabenzi kari kubikora ntoya nuko mba numva abantu babivuga nyine nyutse nawe uri kunywako sindi mbese ntabwo ndakora ariko uri nkako kuko niba bavuga ko gatinda nawe ukaba amasaha atatu ari make numva ko muyinda yingana yewe mu gukora ndatinda nyine ariko nanone ntabwo nageza kuri ako kanyazi ntabwo nzi ukuntu gakora ko ntabwo nzi uburyo gakora ntabwo nzi uburyo gakora ntacyo hanyuma amasaha niyo urumva arangaye
kunjye navuze atatumva ngo ni make urumva nyine kwa kongere nifuzaga ko tumaranye ijoro ryose ukaba uri kumbwira ko bitakunda tugira amasaha 10 basi yego mwami Yesu avuga tuma nkora amahano mvuga mwami Yesu none ne amasaha 10 ya nawe reka tuze kugira umwanya uhagije nyine wo kwishimira no tunasangire amasaha 10 ni menshi n'undi igice cy'umunsi igice cy'umunsi nyine kugira aze kugira umwanya wo kujya amasaha 10 noneho ubwo se wa mwana we navuga ngo naza wenyine kandi oya ntabwo uri bumuraze wenyine nyine n'ubundi cyari kare kandi umwana ubu turi sangahe sumbiye se kwa tonka yego ariko abanyene turi sangaho ubu turi ubone saa 7:20 ham ubwo amasaha 10 ubwo yaba ari nka sangahe ubu nawe bari uhereye saa 7 yo aho ndikubaza ko Yesu kwibaza saa 7 saa 8 saa 9 saa 10 saa 11 saa 12 saa 1 saa 2 ya bari saa 5 saa 4 ubwo ni saa 5 no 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 eh n'ubwo ucagaraye nawe ntaza ariko amasaha 10 ni menshi nuko saa 10 kuri to saa 5 kigari ni bujya bwira ubyo guhira ariko s'umwana ndege kibazo so guhira satani nukaza ntufite umukozi yego ariko se satani naza no kukudepoza ntari wambwiye ngo ubahe ba Kimironko yego harimo n'akagendo n'ufite aga transport nta kibazo Okay. Hanyuma rero se ubwo niwareka nkagenda se ubwo ugafata namba zanjye ukaza kuvugana okay nta kibazo amazina amazina yanjye ni Jeannette Jeannette sara urakoze ubwo ndahita nkuvugisha niba ugiye kugira ibitunganya mu rugo ugiye ku reka mbanze nsange ku kabotike mbese yo mu gahato sara nsange rero kuri poteye ko turavuga ahashe reka ndaguhamagara No, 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 no. All right, guys, ngira ngo mwabibonye rero nizere ko iyi video yabaryoheye. Eba umukobwa mpuye nawe hariya nawe ankeneye neza cyane. Ashobora kuba asanzwe akina amafilimi hari uriya mukobwa. Ngira ngo mwabonye ko ibintu bibari gake biterwa n'ukuntu waproachinze umwana ugahita umufatisha ugahita umutsindira cyane ukamushyira mu mwanya wamwifuzagamo wa mama nota ngahe ku 10 mu buryo bwo kwaproachinga umuntu ushaka kumukuraho n'iki n'iki andika hasi muri section comments umbwira amanota uri kundetinga ku 10 wa mama nota ngahe komeza wari natwe kuri The Choice Live kabiri nge DJ Mubera umuhungu cyane The Choice Live.